Muraho, mbanje kubasuhuza mwese aho muherereye hose, mbifuriza umugisha, amahoro biva ku Uwiteka. Ikaze kuri Cecile Show TV. Nawe ugeze kuri Cecile Show TV bwa mbere, turakwakiriye, wiyumvemo ikaze, aha ni mu rugo wahageze. Wowe tubana umunsi ku munsi, ndagushimiye cyane, uri uw'igiciro gikomeye cyane, kuko aho tugeze ubifitemo uruhare. Uyu munsi rero nifuje ko dukora iki? Mwabibonye hano, nifuje ko dukora pizza mu bundi buryo. Tugiye gukoresha ibikoresho muri kubona hano. Hano dufite sausage, aha dufite ibihumyo, dufite pizza sauce, murabyumva ko tugiye gukora pizza. Turakoresha na puwavuro y'icyatsi, igi, dukoresha isukari ibiyiko 2, ubwo ni garama 30, dukoresha umunyu garama 5 nazo zituzuye neza, ni nka garama 3 kuko aka ngaka ni garama 5 ariko ntabwo kuzuye neza. Aha rero ifarini tugiye gukoresha ni garama 300. Kandi ndashyiramo na beurre cyangwa se butter, ku bantu bayizi nka butter nyine, niyo turi bukoreshe. Ibyo bikoresho mbabwiye byose nibyo tugiye gukoresha, kandi turi bunakenere iforme ya pizza. Karibu muze dukore pizza. Ndashyiramo n'umusemburo, umusemburo ndakoresha ya yindi y'imigati, yeast. Iyi yeast rero y'imigati ndakoresha agace k'akayiko, garama 5 nizo ndi bukoreshe, nizo ndi bupime, hanyuma tuvange, kuko umugati wa pizza nyine uba umeze nk'umugati usanzwe. Ibyo bitandukaniyeho ni uko iyo pizza yo dushyira pizza yo dushyiraho, dukora forme ya pizza, ugashyiraho ibyo wumva ushaka, ariko njye nifuje gukoresha sausage. Muze rero mumfashe dukore pizza, karibu. Aya mata mureba ni garama 150, mililitiro 150 nizo napimye, nshyizemo umunyu, nongeyemo mise nshyiramo umusemburo, kariya kayiko gato garama 5, nshyizemo isukari ibiyiko 2, ndavanze, hanyuma mpite mfundikira ntegereze ko umusemburo ushya. Ku rundi ruhande murahabona ifarini, ngiye gushyiramo igi, igi rimwe niryo nakoresheje, hanyuma mvange mu gihe ntegereje ko umusemburo ushya. Ndavanga. Ikindi ifu, iyo ifu ikonje ndabibutsa ko ufata akayunguruzo ukayiyungurura kugira ngo bize kukorohera guponda ifarini neza. Aha rero umusemburo wacu uri tayari, tugiye guhita tuwusukamo. Murawubona ko wahiye, iyo wazanye udufuro hejuru biba bisobanuye ngo wahiye. Aha rero tugiye kuvanga. Mu kuvanga rero ngiye guhita nongeramo beurre. Beurre mbibutse ko nafashe garama 20, ndangije ndabivanga neza. Igipondo kimaze kunoga mfashe agatambaro ndapfundikira, ntegereza igihe kingana n'iminota 30. Nyuma y'iminota 30 rero turagaruka duhite dukora igipondo. Iminota 30 irashize rero, igikurikiyeho ni ugukaraga kugira ngo dukore forme ya pizza. Mu gukaraga rero wifashisha agafu kugira ngo bize kukorohera, igipondo kidafata ku karorazi uri gukoresha. Umaze gukaraga rero, umaze kugira forme nk'iya pizza, uhita ufata forme, warangiza ukayishyiraho utuvuta, ukayipurizaho utuvuta, warangiza ugasiga hose ukoresheje akaruso, ariko wanakoresheje bino bita bya spray nabyo birafasha. Ariko njyewe mpise mfata akaruso ndasiga hose kugira ngo kuza kuyarura bitaza kungora. Aha rero ndaramburaho neza nsanisha n'iyi forme. Niyo mpamvu yo pizza impamvu yoroha, ntago bisaba ngo. Ukore forme neza cyangwa se ngo uyirambure neza nka capati, hoya, ahubwo urambura byoroheje, warangiza ukaza kubihuza neza, ugasanisha na forme ukuntu iba imeze, biroroha cyane. Aha rero murabona ko ariko ndi kubigenza, namwe muzakoreshe iyi système bizaborohera. Ndangije mpise mfata agatambaro ndapfundikira neza, ndindira iminota 15 yonyine. Aha rero ikintu ngiye gukora pizza sauce, ntabwo ndi bukoreshe iriya, ndashaka kubereka ko udafite na pizza sauce wayikorera. Aha twifashishije beurre, niyo tugiye gukoresha, niyo ibikoresho dukoresha, ntihagomba kuburamo oregano. Oregano niyo niryo pfundo rya pizza. Aha mfashe inyanya rero, ufata inyanya ukazikaranga, iyo nta nyanya ufite, iyo atari nk'izi ngizi ari iza fresh, urazisya ugakuramo turiya tubuto cyangwa ugakata neza ariko imbuto ukazikuramo. Aha rero turakaranze, turindiriye ko zishya. Ngiye gushyiramo ka tungurusumu kamwe konyine niko ndi bushyiremo, nindangiza murabona ko ariko ndi gukandiramo agatungurusumu kamwe karahagije kubera ko tutatetse isosi nyinshi. Nindangiza ndavanga, ubundi mfundikire ndindire ko ishya ino sosi, mu gihe na cya gipondo cyacu ubu ngubu kigiye kuba tayari kuba cyabyimba. Uragipfundikira nyine kikabyimba, ukarindira iminota 15. Mu minota 15 iyo ukirindi rero uba uri gutunganya isosi uri buze gushyiramo. Aha rero murabona nshyizemo umunyu, nyuma yo gushyiramo umunyu ndapfundikiraho gatoya hanyuma ngaruke. Aha rero igipondo kimaze kubyimba, ngiye gukora icyo bita forme ku buryo mbasha gusukaho bya bindi naberetse. Ku rundi ruhande ndi gukata ibihumyo ndi buze gukoresha, kuko iyi pizza tugiye guteka ni spéciale, nababwiye ngo ni ubundi buryo tugiye gukoramo pizza. Mwebwe rero ntimucikwane kuko iyi pizza iraryoshye cyane, iyi pizza imeze neza neza nk'iyo muri resitora, abana barayikunze cyane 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 mu rugo, bambwiye ngo njye ngo nzongere nyiteke. Ubwo rero nzongera nyiteke, ahubwo nzabatumira namwe muze mumfashe. Iyi pizza mwabantu mwe iraryoshye cyane, si mbabwire ngo iki, iradekoye, mbese muze mumfashe tubikore, sibyo? Aha rero nyine ngiye gukurikizaho gushyiraho ibihumyo, ya sosi twakoze ndetse n'ibindi byose birakurikira, mbereke uko ndi bubikore. Before I spoke a word, you were singing over me. You have been so, so good to me. Before I took a breath, you breathed your life in me. Murabibona rero ko nkurikijeho gushyiraho za tomati twakaranze. Iyi sosi iraryoshye cyane, ahubwo ni ukuzajya mpora nyikorera kuko iriya yo kugura nyigura kuko mba nshaka ibyihuse, ariko ndabona kuyiteka ari byo byiza cyane kuko iraryoshye cyane, iri guhumura. Maze gusigaho hose rero nta kindi nkurikijeho, ndongeraho akandi ka oregano gakeya, gatuma gahumuza neza mu rugo, umuntu wese yakwinjira akumva ko twatetse pizza. Iyi ni oregano rero ndi gushyiraho, ushaka kuzakora pizza mu rugo oregano uzayigure kuko niyo pizza ubundi. Ubundi duhite dushyiraho cheese. Fromage, cheese fromage, ubundi dukurikizeho za mboga zacu zose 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 zose, ndetse na fromage. Pizza yacu rero murabona ko igeze ku musozo, irarangiye. Mwakoze kubana nanjye kuri Cecile Show TV, nakagaruka. Munyandikire muri comment, mumbwire uko ubutaha tuzabigenza. Inama, inyunganizi byanyu byose ndabikeneye. Wowe turangizanyije gukora iyi videwo, namwe ndabashimiye, murakoze cyane, naho ubutaha.